Muraho, tubashimiye kuba muduhisemo. Ubu tuvugana hari umuntu uri kutwumva ufite byinshi yifuza kugeraho mu buzima. Nyamara akaba yaragerageje agakora ibishoboka byose bikanga. Kugeza ubwo umuntu yitegereza ahazaza he akabona nta kintu kirimo. Nyamara yareba n'inzira ari kunyuramo uyu munsi akabona zose zisa n'izifunze. Ukuri kuzuye ni uko abo tubona uyu munsi babashije kugera aho bagera uyu munsi bakagera ku ntsinzi. Nabo bigeze kugira aho bagera uri uyu munsi. Iyi ngingo irahagije mu kukugira umwe mu banyamahirwe nabo bashobora kugera ku byo bifuza mu buzima. Uramutse umenye neza ukanasobanukirwa ibintu bitatu ngiye gusa naho nkubwira. Ihangane udukurikire kuva kuri kimwe kugera ku cya gatatu. Udutere umusanzu wo kuduforowinga. Mu kubanza gusobanura neza intsinzi icyo ari cyo, intsinzi ifatwa nko kugera ku cyo umuntu yifuza, icyo yashakaga. Nyamara babashije kugera ku ntsinzi, mu magambo yabo y'imbwirwaruhame hari ibikomere n'ibigeragezo baba barahuye nabyo kugira bagere aho bageze batajya babasha kuvuga. Ukuri ni uko intsinzi kugira uyigereho mu buzima nta kintu cyoroshye kiba kirimo. Ibintu byose biba bikomeye cyane iyo wahisemo ikintu cyiza cyangwa se ikintu cy'ingirakamaro cyo gukora, cyo kugeraho. Gusa mu magambo menshi uzumva bakubwira ni ukudacika intege, abandi ukumva bakubwira ngo ni uguhozaho. Birashoboka ko ikintu cya mbere tugiye kukubwira muri ubu buzima gishobora kugufasha kugera ku ntsinzi ari uguhozaho no kudacika intege. Ibi tubibwirwa n'inkuru ntoya y'igitonyanga kibasha gutobora ibuye kikarinyeganyeza, nyamara nta mbaraga gifite, nta n'ubushobozi gifite. Ariko nyuma uko kigenda gihozaho kirushaho gutonyanga igihe kirekire, birangira icyitwa nk'ibuye gicitse intege bitewe no guhozaho kw'igitonyanga. Ibi bikaza kurangira ibuye ritobotse cyangwa se rikameneka. Uku niko bigenda n'iyo hari ahantu wakoteye sima munsi y'umugezi. Ntabwo igituma iryo buye rimeneka cyangwa iyo sima imeneka hari imbaraga cyangwa se umurava w'igitonyanga, ahubwo tubibwirwa n'uko igitonyanga kitacitse intege mu byo cyari kirimo, bikarangira intego yacyo igezweho. Uyu munsi turagushishikariza, niba ufite ibyo uri gukora n'ibyo uri guharanira mu buzima, kwigana imimerere n'imibereho y'igitonyanga ku ibuye. Ibi bitwigisha guhozaho no kudacika intege, tukaguma tukagerageza bitewe n'icyo dushaka kugeraho. Ibi ngibi nubwo uyu munsi bitakunda, ejo ntibikunde, n'ejo bundi yewe ntibikunde, ukabona nta n'ugushyigikiye nta n'ukwitayeho, ariko kuguma gukora no kudacika intege utumbiriye intego wifuza kugeraho mu buzima, ibi bemeza neza ko bishobora kurangira ugeze iyo washakaga kugera. Ikaze niba iki kintu cya mbere cyumvishe ukigerageze. Tukumenyesha ko kandi uri umwe mu banyamahirwe bashobora kugera iyo bashaka kugera, uramutse ukurikiye nanone icya kabiri.